We ntabwo mbeshye nuko nta nubwo ubona ko nishimye. Gusa nyine nanjye ndishimye. Ngamubera pata ntabwo ukuntu nishimye, ubona ko ntabwo nishimye, so ubibona. Ntabwo nabura kuba. Nari natinze. Guhera izi saha, uyu munota, iyi segonda tuvugana, sinyira chéri wawe. Oya kame, ibi ntabwo wabinkorera, sibyo? Ibi ntabwo wabinkorera, urabizi ndagukunda. Umva, twumvikane, ahubwo ntuzongere kungendaho kuko sindi umuhanda. Gikore n'ibino bintu byose biri hano mu nzira cyagiye, ntukambaze iriya nzererezi y'icyaha. Ntukuntu mbona ari umwana mwiza. Umwana mwiza wazamujyanye se madamu? Eh? Mwana uramuzi, uzi ko anyara no ku buriri. Ntabwo Bikira Mariya, uriya mwana anyara ku buriri. Burya se ntashyira mu mukobwa Mariya? Byari binshisha billahi minash shaitani rajim. Bikeye urananutse. Oya, ntabwo ari kugutuka. Ariko mu kanya yari ahari Petero. Ariko ukuntu asohotse ntabwo mbizi. Nawe yazindutse agenda. Yagiye mu gitondo cya kare. Cya kare pe, nanjye sinigeze mubona, sinamenye igihe yagendeye. Warwana we, nta giceri cy'ijana wanyibye. Nta giceri nakwibye. Uzaba aricyo ujyana iwanyu mu majyaruguru. Nta mafaranga mfite. Urayafite, urayafite, urayafite. Nta giceri cyawe mfite rwose. Wagitwaye, wagitwaye. Nagitwaye he? Wagitwaye. Nta mafaranga mfite rwose. Fata ibyawe uzagwe, uzagwe n'ahandi, uzabibwira ababyeyi bawe ko uranananiye iki. Icyayi ngewe kugira ngo mpfe. Ariko hari n'igikoma muri teremusi, ntabwo ujya ukinywa. Naba mpfuye kabiri. Guha amazi se? Ndiyo, ngewe ndi inka. Ntase ushoboye iki, mwana wawe? Ushobora iki se? Naranjye nkoremo, ntabwo nakoramo byinshi. Ugira amatwi wumvira mu nnyo nk'inkoko, muri make ubifite. Uzereka ari burake zawe. Wowe n'ubundi ntabwo njye nabikora. Uranyemere rwose, mu isi no mu ijuru nshinze amava abiri rwose. Ni ukuri wowe. Mbabara umpe bisou basi, ni iki bisou? Ni ukuri ndishimye cyane, ni ukuri, mvugisha ukuri. Yaturukanye umva, iyi ngegera ni iyihe? Umva nkubwire wowe ukabyara. Ndakumva. Reba hano neza. Ndakumva. Wari uzi neza ko nagukubita mu izina rya Yesu? Nurebe niba ari umupasiteri wanyu. Ni umupasiteri. Reka nkwereke, reka nkwereke, reka nkwereke, reka nkwereke, ye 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 ye, urushyi uruge nakuba. Emu. Emu. We. We. Kuryamye byagenze ute kuryamye? Ryamye se ibyo birakureba nimba ryamye hano wababara? Nese kuryamye kunze habaye? Nigendera wa mugabo. Nese habaye? Habaye iki se? Ibyo nabaye. Kuri. Have mbwira wowe habaye icyo? Nese uri kumbaza iki? Umva mba ndashaka ngiye kumenya icyo habaye nabi. Basi icyo wanditse. Wabaye iki wambwiye ikintu wabaye? Abantu b'ingiyi. Ko nanjye wenda nagufasha ikibazo wagize. Ukamera nk'imbwa inkubita yarakwiriwe. Ndetse njye ntabwo njya ndwana bro, njye ntabwo njya ndwana. Reka nigendera wa mugabo. Nese byagenze gute wambwiye? Umuntu nayo ngiye kwinywera amazi hariya. Kandi peti unyitwayeho neza ngiyewe. Njye nanakurangira na job dun kuri ngiye ntabwo njya ninza moto. Urabona byaranze. Byaranze rwose, mbabarira. Byanditse gute? Niyo nese urabona karahari tuza, akazi karahari tuza. Ngaho se binkorere tujye. Ngiye kurangira akazi. Ariko none aho uzanyinira deal. Nta kibazo, ahubwo twakavuze tugenda. Kosamo kabiri ukwezi kwa mbere. Ahubwo tugenda unyinyereka. Unabyemeye? Ibyo nta kibazo. Okay, uretse mamagara iniga yanjye. Mufite tugenda. Nahari ibi. Oya buretse. Allo? Meze bite bro? Ndumva binaciyemo man. Gusa arambwiye nyine ngo uno munsi ngo nagahari tuzajye kumureba ejo. Ngiye mfite gote yanjye ni Tevera tugende ndagucumbikira ijoro nawe. Kuba twazana tugasohokana ku muntu wanjye. Sheri, wakoze cyane cyane pe kuba wantekerejeho kumva ko twasangira abantu bakundana. Yego. Ngira ngo urishimye. Sheri ndishimye. Ninyereke nyine niba wishimye. Sheri ndishimye cyane. Sibyo? Ahantu urahabona utara ni heza kabisa. Njye nahatekereje mbona hakwiriye umukobwa mwiza nkawe. Cyomoro, sibyo? Ako Sheri, icyakanye ndumva kengeza ukuntu wahamagara umuntu akagira akantu atuzanira se tukanywa nyine kari butume nishima pe. Ariko mutima wanjye I love you so much. Merci beaucoup. Siko ndeba nta rikeri zirimo hano, uranywa iki? Nta rikeri zirimo? Nta rikeri zirimo kandi ibintu bya gifurugwa n'uba baby ntabwo bari sawa. Erega ndakubaha kandi ndanakwemera, niyo mpamvu ngomba kuguha ibintu by'agaciro, sibyo? Nta kibazo pe, nta kibazo. None se ikintu kirimo kiri harimo bya gifuro gusa. Sheri reka tupfe kumara ikibazo se. Uranywa gifuro gusa? Sheri nta kibazo bitwaye ikizi. Ubona ari cyo bitwaye? Ahubwo turimuka tugiye gushaka ahantu hari rikeri. Sheri nta kibazo. None se reka tubaze wa mutipe twumve ko hari ikintu cyaba kirimo. Nise ubwo mwese baduha agakiza. Barman. Yo. Bimeze bite se? Ndi kumwe n'uwanjye byose byanjye wamubonye. Ntabwo mbwiraga se. Harimo iki cyo kunywa se? Ntabwo harimo dufite mitsingi, sikoro, harimo amusiteri. Harimo na fanta. Virunga. Nta rikeri zirimo hano ariko. Ndabizi unywa rikeri zenzanga na rikeri zirimo zanjye usanzwe. Nibyo mba mvuga. Gusa aka kabari wanzanyemo ni bwoko ki bundi? Ariko si njye uyu mutipe rayizi ni G ryanjye sibyo? Ariko se ndumva binyobesha ari wanjye ngiye aka kabari gaciriritse gutya. Nawe reba ukomeze sibyo? Ubu se urareba nkwiye kwinjira mu kabari ntacyo. Ariko oya ariko asanzwe unywera ahanga Kunywera ahanga. Ariko nawe rero ubonesha abantu dusengana. None se ubu niba mbanzanye n'umugore ugahita umubita ibyiza ukambwira ati hari iki n'iki n'iki byose birahari. Ariko iyo nyaguza nkabona ko ndagiye kuyizana. Abanyihangana ariko muramwe ibihari nta kibazo. Ihangane mureka ariko byanga bikunda hari ikintu uboneke. Turimuka. Urafunga dukurikire se cyangwa urahiga. Sobeze se. Sobeze kuri nega ntagendaga. Nta kibazo Sheri reka bagiye tube dutekereza ahandi turi bujye none se ahantu hatari ibyo tunywa turahamara iki? Ntacyo mata mwumvira nta kibazo. Nta kibazo. Umwanzuro dufata ndakukeneye mwihangane kandi urakari sibyo nanjye si ikibazo ni hano ikibazo ntabwo ari njye urabizi ndi ndango. Nta kibazo. Sheri ndabizi cyane ni ukuri. Ariko hano hantu haradutengushye ariko nta n'ikibazo twe turashaka kandi bigira ikibazo sibyo urabizi ko ntacyo wamburana. Oya ni ukuri nta kibazo pe. Nyine ntuzongere wakosheje use igihe kirahenda Sheri wanjye. Mbe ntabwo ari ingeso ubizi. Sibyo rukundo. Nawe rero waza uhagaze byiza ubwenge. Yego. Sheri se mufite se? Si wameneyemo se? Kandi nanjye ndagufite. Subizi. Gusa uri mwiza be. Cyane. Sheri byose ni ukuri ni mwiza ari mwiza. Oya humura pe sindi uwawe se. Niyo mpamvu ubona ateze kuzacogora. Njye nawe paka tuguruka hasi hejuru hasi hejuru. Byiza cyane. Ariko Sheri si ubu nta kuntu twagira tukagendara. Tukareba ahandi twajya gufata akantu kuko njye icyaka kingeza aha. Nanjye ni uko. Ese urumva urambiwe? Chéri njye hano se ntacyo kunywa ntaki. Chéri wanjye kuko none se be ndakubona. Ndashaka ko tujya hehe bikunze. Chéri ntabwo wagakwiye kuba uhazi. Ntese se wambwiye ngo nze? Ese we nyine ni njya tangiye kurakara kandi ubizi ko mukunda tangiye kurakara birakara. Sibyo? Chéri wanjye ntabwo narakara. Ariko nawe hari aho uzi byanga bikunda. Chéri wanjye nyine reka mbashe ka Skol maze igihe ndi kunywa inzoga zikomeye cyane kanga ka Skol basi. Ikigege ariko yigeze kuzinywa ntabwo. Uzane ka Skol? Cyane. Agapeti. Agapeti Skol. Si chéri ko nta n'ikintu ubu nambwira nari nkukumbuye. Uretse kuba nari nkukumbuye. Narara agacikagurika biteye ubwoba. Ni ukuri. Maze ntacyo wowe ntacyo ufata. Narara agacikagurika. Cyangwa uyu munsi ntabwo uri bumwe. Oya reka mugore abanza nta kibazo. Uzimazemo iminsi wasanga wafashe konje uyu munsi. Chéri barman katazana ameza duterekaho bimeze bite? Reka kakabari rwose. Arayinereka y'inzoga umuhaye. Gira vuba. Chéri nagufasha. Se chéri ntabwo uri bufate? Nawe ngo ubunywa nta kibazo. Oya chéri amazemo iminsi. Ntabwo umusuzuguye chéri. Uba neza. Uri kumanurira neza pe. Barman. Yego. Baro. Umfashije wazana kandi ga Skol. Niba kanakonje nge niko mbasha wana. Aya turimo nta kibazo pe turimo ntacyo nakazana ntari bituma. Ya nyarutsa dore chéri yagize irungu. Nyarutsa. Aya reka nkazane. Sawa nyarutsa. Yego. Chéri. Ako ntiwambwira. Ngenda kwikunda chéri. Nyishyura ariko nanjye kandi. Chéri nanjye ndagukunda. Reka mubwire. Dore imyaka irenga ingahe maze kubana nawe. Sibyo? Hano kuri butike urahazi shenzi mpumye ikarita kugeza na n'ubu nta harya gusiga hano wenyine gusiga hano wenyine se ntabwo nagusiga wenyine sibyo turajyana mba icyayi wakimaze umugati nawe wawuriye bivuze ngo rero fata hano tugende tujye kumushaka oya fatisha kano paka haguruka Karibu kiriya. Nshaka mitizi. Ngira amakarita aha ngaha ntabwo ngenda ntabwo mitiyu. Nta mitiyu ufite? Ariko mfite amakarita gusa. Ese ko papa yari ampaye 100 ntabwo 100 ririmo ikarita. Hano mucuruza amakarita y'100. Akareka ari kugura ajya ku muhanda ntabwo ngira amakarita gusa. Okay, sawa. Namwe se muri hano? Kuko basohotse sumbwira uko baje. Mumeze mute? Uri kunyumva neza? Ndi kukumva cyane. Amakuru se? Ni meza. Okay. Meze neza. Iki se cyatumye mbaza ko meze neza? Ngize amahirwe. Nagira ngo nkwereke ko cyangwa ubwire ko uyu ni we chéri wanjye. Ntabwo si uyu ni nde chéri? Njye nta nubwo namumenye. Nta nubwo bari baramubwiye. Uyu nguyu ni we chéri wanjye. Sibyo? Niwe tuzabana, niwe data ya none. Ubuse mwamubaze. Ubuse undi mwazanye ejo bundi. Bino nyine bino ni z'abantu zitayazishira. Bino ni amagambo y'abantu. Ndabizi. None se cicika nkubaze. Nyine kankubaze. Ejo bundi se tukundana nabo. Mwarakundanaga nabo. Ntabwo nigeze ngukunda. Iyaba ngukunda mba narakurongoye. Sibyo? Kenda ariko kuba naragushatse. Ngambwira kuva ryari isura ya chéri wawe. Rosine nakubwiye ngo uyu ni chéri wanjye, ni n'umugore wanjye. Narasezeranye. Niwe ngomba kubana mu gihe gito. Nyuma y'amezi 3. Urumva nta gisigaye. Nagira ngo mubwire ko uyu niwe data yanumye. Ari we byose byanjye. Uyu niwe mugore wanjye. Hanyuma singiye ko nanjye wanjyanye kwa Siko ukambwira ko ari we kari ngiye yagutumye. None se basi bigeze mubwira ko hari uwo ufite uri kubeshya. Nimba mukunda. Mubwire ibyo nyine twageze kubera ushobora kuba besto, ushobora kuba inshuti isanzwe. Okay, sawa. Umva nkubwire rero. Nawe rero ngo uriteretse aho ngaho ngo ugiye gushaka ngo ufite chéri ngo ufite umugabo. Nta mugabo ufite. Iyi ni imbwa igenza, banza igenza n'umuriza ahubwo. Ejo n'ejo bundi azaguta nkuko nanjye ubona abinkoze, ninjye twanakundanaga n'ubu wari utaranabimbwira. Ubwo se yo ntazahara. Nanjye warambwiye ngo so ngo ninjye yashimye ngo ninjye mugeni, nawe rero ngo uzi ngo niwe mugeni. Rosine mbaba. Wa presence hose. Nombwiye ngo ufite chéri wamunyeretse. Reka mubwire nyine uko uteye. Kamubwire uko uteye. Aranze uyu nguyu aranze bihagije. Agakuzi, agakuzi. Nese arabizi ko wigeze umbeshya. Urashaka iki? Umva nkubwire. Chéri? Mubwire. Umva. Ntabwo muri boutique yanjye. Uretse gato, uretse gato. Mugiye ushwanyira hanze. Nyine buretse gato. Umva nkubwire. Kubeshya abakobwa ko afite ubukwe azabakorera ubukwe azabapresenta ababyeyi rwose bajya ngo we na papa ye babiziranye. Ceceka. Oya. Ceceka nkubwire. Wenda kwizeye rega. Uramwizeye cyane pe. Iyi ni ingeso. Bamani wasohoye umuntu akakagusakubiza. Kandi ingeso ko nanyo yapfuye. Aratubangamiye. Aratubangamiye c'est vrai. Ujye unabimenya igihe yicara unabizi ko uri imbwa y'umurizo mubi. Wanyijije uyu. Uri imbwa. Akunyize se ndi indwara. Urikubona ndi icyorezo. Umva. We na chéri wawe. Bahaye icyumweru kimwe. Wanyijije iki? Nagutumye iki? Umva nasanze mitiyu nayihari. Nasanze mitiyu nayihari. Hanyuma uricara. Dufashe uyu muntu. Ari kutubangamira. Ubundi uyu ni uwahehe. Iyi karashika ni iyahehe. Karashika? Karashika bene wanyu. Ariko byose ni amakosa ya Barman. Ntabwo yaretse na discipline je. Yaza no kwirwa ahagarariwe n'abandi bantu. Ndagiye kubimenya. Ntabwo warezwe wowe. Ibintu si ibibazo. Ntabwo yarezwe. Niba ari n'umwana wawe ntiyarezwe. Yaramaze. Yarorowe ntabwo. Ariko sha umva nkubwire sha. Muze ntabwo yarezwe. Witondere umukobwa wanjye. Nta mwana nasi. Bose ni bamwe. Abino. Muzabyuka hure n'ibibazo gusa. Ahubwo Barman ntuzongere kwinjiza abantu badafite. Nonse si umugabo wawe. Gute se twishyuye yacu rega. Ese yuko ari umugabo wawe. Suteta benshi se? Wamwopye wa mugabo. Suteta benshi se? Chéri bihorere. Singajye ngutuma uze ujye kugandagira hariya. Ariko ibyo jyana umwana mu rugo mbesire. Kano kagoryi gusa. Mbafunya ngaka. Wowe